Reka nkwifuriza amahoro imuno dukomeje kubana kumva no TV tubashimire ko mukomeza kutwereka ko mudukurikira rwose turabishima. Aka kanya tuje kubagezaho impamvu 10 zipfuye abantu benshi bakora ubukwe. Gukora ubukwe cyangwa se kurongora ni ibintu bikomeye cyane kandi ni intambwe iterwa mu buzima incuro imwe gusa. Hari impamvu utagakwiye kubikora, rero tuje kubagezaho muri iyi nkuru. Hari n'izindi impamvu zanyazo zikwiriye zagatumye winjira mu ibi bintu igihe wumva witeguye. Hano twabasomerera impamvu 10 zipfuye umuntu atagakwiye gushingiraho, ahubwo yakazitwararitse kugira ngo azagire urugo rurambye cyangwa se ruhamye. Mbese ni inama tugirwa zigiye tutakifashishije ngo dushake. Icya mbere, si byiza cyane ngo ushake kugira ngo ujye ubone gukora imibonano mpuzabitsina. Ikingiki ngo uramutse ucyubakiyeho cyonyine ukavuga uti ngiye gushaka kubera yuko ndi gukenera iki gikorwa cyane, byakugiraho ingaruka kubera yuko igihe gishobora kugera ukumva ibyo bikorwa ntibikigushimishije cyane, cyangwa se ukagira uburwayi butuma utabikomeza ukumva wa wundi mwashakanye wamwanga. Byiza cyane rero imibonano mpuzabitsina ntiyagatumye ushaka, ahubwo wayihanganira ukazashaka wumva igihe cyakugezemo. Nanone kandi ngo si byiza cyane gushaka kubera yuko ufite imyaka runaka. Abantu bavuga ngo ningira imyaka 20, 25 cyangwa se 30 ngo ntigomba kunsiga ntarashaka, birya bintu ngo ntagara ibyo. Iyo myaka hari igihe gero utaritegura mu mutwe ho ku giti cyawe, ukaba wabikora kugira ngo utivuguruze, ariko kandi ngo bitazaramba kuko wabikoze utabigiyemo neza nkawe. Nanone kandi umuntu ukwiye gushaka kubera yuko uri gukura cyangwa se ubona iminsi iri kugusiga. Nta gukura kubaho wakarengeje, ahubwo bibaye byiza wakiteguye mu mutwe wawe, wazumva igihe cyakugeranye ukabikora. Ariko kwishyiramo ngo ndi gusaza reka ngire vuba, hari igihe nyine ngo bizamba cyangwa se ntibizarambe kubera yuko wabigiyemo, kubera gusiganwa n'imyaka ariko wehe utiteguye ku giti cyawe. Ubundi buryo ukwiye kwirinda gushakamo kandi ngo ni igihe uri kumva irungu rikwishe. Igihe ugize irungu si byiza ngo uhite wihutira gushaka. Niba uri umukobwa cyangwa se uri umusore, gushaka bitewe n'irungu ntago ari byiza kubera yuko rishobora gushira mu bundi buryo cyangwa se ugahura na sosiyete iri kumara ukumva gushaka utakibikeneye kandi warabyinjiyemo. Byiza cyane rero gushaka ngo nuko irungu rikwishe ntacyo byagufasha, kuko ntago biri mu byakomeza umubano wawe. Ibyiza ware kukitegura cyangwa ugajya ushaka uburyo bwo kurwanyamo iryo rungu, ariko ntuvuge ngo kubera ko mfite irungu reka nshaka ko tuzajya tuganira. Ikindi kandi ngo si byiza cyane gushaka kubera yuko ukeneye umuntu ugufasha mu by'ubukungu. Abantu benshi babigize intego, aho usanga iyo abonye umuntu ufite nk'akazi ashobora guhita amushaka atitaye ku bindi byinshi, akavuga ati urukundo rurizana igihe hari amafaranga. Igihe wakenye rero ntabwo ari byiza cyane ngo uhite wihutira gushaka umugabo cyangwa umugore kubera yuko nawe birashoboka ko wamushaka nyuma agakena. Wagendeye ku iyo ntego yonyine, birumvikana neza ko nyuma ushobora gukenera kumwirukana cyangwa se ugakenera ko mutandukana ukishakira abandi bamurenze ubushobozi. Byiza cyane rero gufata umwanzuro wo gushaka bishingiye ku bukene cyangwa se bishingiye ku ukeneye umuntu mufatanya kwiteza imbere, ntabwo ari byiza cyane. Ubundi buryo udakwiye kwirinda gushakamo kandi ngo ni igihe watewe inda wibeshye cyangwa se igihe watwaye inda utabiteguye. Gutwara inda utabiteguye ni ibintu bisanzwe, ariko kandi ngo ni ibintu bitagize icyo bitwaye. Kubera yuko birashoboka cyane ko watwara inda ariko utiteguye gukundana n'umuntu cyangwa ngo mube mwabana. Hahandi rero muzabona umuntu bahise bashakana huti huti ngo nuko yamuteye inda, niho uzasanga urugo rudakomeye cyangwa se nyuma bakazatandukana. Biba byatewe n'urukundo rwari rurukeye hagati yabo, bagashakana kubera yuko ari icyo cyabaye ariko batakundanaga. Nanone kandi ngo ntukwiye gushaka kubera yuko udashaka gutakaza umuntu. Harya uba ufite umuntu mukundana ariko akagwa kwandisi yikubwira ngo nurenze uku kwezi uzambura. Gushaka wihutiye ibyo bintu rero ngo ntabwo ari byiza cyane kubera yuko bishobora kukugusha muri wa mutego wo kuzageranya umukumva koko warahubutse cyangwa abikoze igihe kitageze. Ugomba kwishyiramo ko umugisha ari Imana iwutanga, niba ari uwo yakugeneye nta cyatuma mutandukana. Ikindi kintu kidakwiye kugutera gushaka kandi ngo ni igitutu ushyirwaho n'umuryango. Kuba umuryango wagutonganya bakubwira ngo urananiranye cyangwa se ubaye ikirumbo ngo ntabwo byakaguteye gushaka mu gihe wumva utiteguye ako kanya. Bibaye byiza washaka wumva iminsi yawe yageze cyangwa se igihe kigeze, ariko inshuti, ababyeyi cyangwa abavandimwe kuba bagutera gushaka ngo ntabwo bikwiye kubera yuko iyo wamaze gushaka nyine aba ari umwanzuro wawe n'ibikurikiyeho niwe ubyimenyera, ntabwo baza kugufasha. Byiza cyane rero ngo kuba washaka ubitewe n'igitutu cyangwa se pressure uri gushyirwaho n'inshuti n'umuryango ngo ntabwo ari byiza. None kandi ngo ntukwiye gushaka kubera yuko wakunze ubukwe uheruka kujyamo.
hari abantu bava mu bukwe bakabuvamo bashyushye nabo bahita bategura ubwabo, ariko wenda urebye indi myiteguro yo mu mutwe cyangwa se mu bundi buryo itari iri ku rwego bakeneye, cyangwa se unarebye uburyo yari abanyemo n'uwo muntu ashaka ko babana bitari bikomeye cyane, ahubwo yaragambiriye gukora ubukwe busa nk'ubwo yakoze, cyangwa se ashaka kwambara nk'uko aheruka kubona abandi bambaye. Ngo iki ntago ari igitekerezo cyiza, ahubwo ni byiza cyane ko ushaka wabitekereje wanabifatiye umwanya n'umwanzuro bihamye, utagendeye ku bandi ngo baguhe inspiration yo kuba wakubaka urugo rwawe, ahubwo fata igihe gihagije ubitegure ushake nyine umva ushaka. Ikindi kandi ngo ntukwiye gushaka kubera yuko inshuti zawe cyangwa urungano rwawe rwose bashatse. Ntago ari igitekerezo cyiza kuba washaka bitewe n'uko abo mungana cyangwa abo mwiganye bashatse. Buri wese agira igihe cye n'umugisha we. Ibyiza ni uko wategereza igihe cyawe cyazagera cyangwa se wazumva bikujemo bya nyabyo nta kindi kibigusunikiyemo ukabikora. Tugushimira dukomeje kubana Kumvano TV. Twe turi kubagezaho impamvu 10 zidakwiye kugutera gushaka, ahubwo wakazirinze nubwo abenshi zibagushamo, rimwe na rimwe imibano yabo ntirambe kubera icyo kintu. Tubifurije kugira ubuzima bwiza rero, tunabifurije kubaho nk'uko mubyifuza mu buzima bwa buri munsi. Niba utarakora subscribe, kara kuri buto y'umutuku byanditseho, kwikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Indi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Turabashimiye.